Muri filime yacu Umukire mu Millionaire, tube twasesengura tumenye ibintu birimo kuba bizajya mbere kuri filime yacu Umukire mu Millionaire. Nimba uyikunda rero, ukaba wageze hano kuri Venke Empire, hano wageze ni mu rugo. Turagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga, maze urebe nimba wakanze kuri buto subscribe, n'utarayikanda ube wikanda kugira tujyane mu biganiro byose tutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire mu Millionaire. Ese wowe uratekereza iki kuri zino nkundo ziri kubera kuri filime yacu Umukire mu Millionaire, Alice na Cedric, ndetse kuba Dani nawe yasabye urukundo sister wa Cedric, tukaba tuzi ko kidobya umwe uri kuvanga ibintu ari Shalomo? Uratekereza ko zino nkundo zirazi ko zakunda? Ese urabona ibi bintu biri kuba gutya birarangira gute? Ese ko tuzi ko Alice akundana na Cedric, kandi tukaba turi kubona ko ndetse na Dani nawe ashaka kuba yatereta sister wa Cedric, ese uratekereza ko we zino nkundo ziri kuba zaba mu gihe bose, mu gihe umuntu witwa Dani bamwemereye urukundo, uratekereza ko biraza kuba byagendutse? Uratekereza ko Dani nibaza kuba bamwemerera urukundo biraza kuba byagendutse? Guys, ibintu byo bikomeje kuba byafata urundi rwego, ndetse kuba Cedric atagaragaza ukuri ngo agaragaze uwo ari we, ibyo byose bigiye gutuma ibibazo bikomeje kuba byiyongera. Kuba noneho Dani agiye kuba yatereta sister wa Cedric, kandi tukaba tuzi ko Cedric ndetse na sister wa Dani nawe bawubanye neza, kandi tukaba tuzi ko Cedric atagaragaza ukuri ngo abe yerekana n'umuryango we areka kuba yabahisha, ibi byose ni byo biri kuba byatera ikibazo. Kuba noneho Dani nawe yafashe icyemezo cyo kuba yatereta sister wa Cedric, ku bubi no ku bwiza, ese wowe uri kubibona ute bino bintu biri kubera kuri filime yacu Umukire mu Millionaire? Ibitekerezo ni ibyawe. Nimba ukunda filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, nimba wageze hano kuri Venke Empire, nkwibutsa ko iyi ngiyi ariyo channel yonyine yashyiriweho abafana bakunda filime yacu Umukire mu Millionaire. Rero nimba wahageze, hano wageze ni mu rugo. Icyo usabwa ni ukuba watanga igitekerezo cyangwa se ukaba wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri buto subscribe kugira tujyane mu biganiro byose baba biri kujya mbere hano kuri Venke Empire, ndetse kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ese Cedric na Alice urukundo rwabo utekereza ko zapfa gukunda? Twamaze kuba twamenya ko uncle wa Alice yamaze kuba yafata icyemezo cyo kuba yasaba Alice kuba yamuzanira umusore bateretana muri kino gihe, kuba ashaka kuba yamutegurira ubukwe, bikaba byazamo imbogamizi ko Alice atari gukunda Shalomo, kandi tukaba turi kubona ko na Shalomo nawe yifitiye abandi benshi baba yatendetse, baba aca inyuma Alice, kandi tukaba turi kubona ko bashaka ko bamutegura ubukwe bwe na Alice. Ni ikibazo gikomeye cyane. Kuba uncle rero bafashe icyemezo cyo kuba yabwira Alice ngo abe yamuzanira umuhungu bakundana, amurebe uwo ari we, arebe uko ameze, kandi tukaba tuzi ko na uncle Alice nawe yamaze kuba yakira amakuru ko Alice akundana na Cedric hano ukora hano muri runo rugo, ni ikibazo nacyo gikomeje kuba cyateza impagarara hano mu rugo. Ese biraza kuba bizagendutse? Wowe uratekereza ko Alice araza kuba yatoroka kino kibazo gute, kuba uncle we arimo kumutuma umuntu bakunda, kandi tukaba twaramaze kumenya ko uncle we nawe yarakaye abasekibi, kandi tukaba turi twaramaze kumenya ko yamaze kuba yakira amakuru ko Alice nta wundi muntu baba bateretana usibye uyu mukozi ubakorera mu rugo? Utekereza ko biraza kuba byamugendekera neza? Guys, wowe wageze hano kuri Venkei Empire, icyo tugusaba ni ukuba wareba nimba watanze inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe, muri tarayikanda ube wayikanda kugira ngo tujyane mu biganiro byose tuba turutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire mu Millionaire. Ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire mu Millionaire. Murabizi ko ubu ngubu tuvugana ahantu tugeze naho buri wese agomba kuba yatanga igitekerezo, tukaba twungurana ibitekerezo twese, tukaba twavuga ukuntu tuba turi kubyumva ku filime yacu Umukire mu Millionaire. Murabizi ko ibintu byo byakomeje kuba byivanga gake gake, murabizi ko ibintu byo bikomeje kuba byafata urundi rwego buhoro buhoro. Kuba Alice ndetse na Cedric bakundana, ndetse tukaba twamaze kubona ko Dani nawe yamaze kuba yasaba urukundo sister wa Cedric, ni ibintu bikomeje kuba byacanganya cyane, ndetse ni n'ibintu. Bikomeje kuba byafata urundi rwego kugira ngo Cedric azisange we na Alice urukundo rwabo rwakomeye, mu gihe Dani nawe bamwemerera urukundo. Guys, rero wowe wageze hano kuri Venke Empire, icyo tugusaba ni ukutaha utabanje warana nimba wakanze kuri buto ya subscribe byonyine bihagije kugira ngo winjire mu banyamuryango ugeze filime yacu mu kirere mu miliyoneri. Kandi mwibutsa ko kari iyi ngiyi ariyo channel nyine ashyiriweho abafana bakunda filime yacu mu kirere mu miliyoneri. Nimba wahageze rero hano kuri Venke Empire, hano wageze ni mu rugo. Rero n'abatindiye, murabizi ko twe duhatinda amagambo, murabizi ko filime byose byose iba yabisobanuye, usibye kuba twebwe tuba twaje hano nk'abafana bakunda filime yacu mu kirere mu miliyoneri ngo tube twaganira, tube twasesengura ibizambere, ndetse tube twatanga ibitekerezo nk'abafana bayikunda cyane. Rero hano hageze kuri Venke Empire, hano wageze ni mu rugo. Rero ntugende utabanje watanga igitekerezo ngo tubwire ukuntu nawe uri kwiyumva, cyangwa se ngo ubanze wakanda kuri imbuto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose bya filime yacu mu kirere mu miliyoneri. Rero twongere duhure kuri yindi episode ya filime yacu mu kirere mu miliyoneri. Ndabakunda cyane, umuntu abantu b'agaciro hano kuri Venke Empire.